na se nyine urumva ari kunzana induru umwana baramushaka ariko ntabwo bishoboka. Shabakti ntabwo bishoboka, umwana wawe ubundi niwe buzima bwawe, ntabwo ushobora kumwikuraho. Iyo mufite abagabo mukarara mu cyumba, Imana akabyuka agasuza umwana ukamusoma umufite, Imana igishima Imana. Abantu bagira abagabo sha bajya babafata neza pe. Sha ndamushaka pe, yaba ari umusaza nyine umuntu ufite gahunda, umuntu uzi urukundo icyo ari cyo, uzi kwita ku muryango, uwo ari we wese, yaba ari umusore yaba ari umusaza, nyine pfa kuba ari igitsina gabo. Numva n'ikintu bikinambabaza ni umuntu wanenda sha afite abandi bana, ifite undi mugore, kuba yarananiwe ngewe mfite umwana umwe, basi nagerageze yite no kuri abo ngabo afite babiri, yite kuri uwo mugore uko abishoboye kose. Ibyo yankoreye basi ntazabikorere n'uwo nguwo. Naramubabariye kuko impamvu namubabariye nyine ni uko yankuye muri ibyo biyobyabwenge, nyanda namushima, yanampaye umwana mwiza, kuko biriya bintu nataye igihe kinini nyine urumva, kuko nari mfite umutipe uri kumbwira uburyo ankunda, noneho uburyo yampaga keya byanga byakunda, ntabwo nari kwibuka ba bakobwa, kuko umukobwa nubwo aguha keya ariko ntabwo yigaragaza no mu bantu, umukobwa ntabwo abyerekana kenshi. Gusa njye nari mfite umwana wanjye, nari mfite umubyeyi wanjye, abantu binkorera fresh ku buryo ntabwo nari gushobora kumuca inyuma, nyine ntabwo byari kunshobokera. Njye nari umuhungu njye nari umuhungu bakti yabona ubwe nabashyiragamo intoki, nyine njye nari umuhungu. Yes, BigTowners all over the world, BigTowners ndabasuhuza cyane mwese murimo gukurikirana BigTown TV aho ariho hose ku isi. Nimba urimo gukurikirana BigTown TV ni igikorwa cyiza cyane. Aka kanya cyo ngusaba no gukanda subscribe maze ugakurikirana izi gahunda zacu za buri munsi. Uyu munsi tukaba twageze amahirwe yo kubonana na Tony. Uyu nguyu Tony muramuzi mu bintu byinshi bitandukanye, ndaza kubigarukaho mu kanya, ariko tarakomeza icyo mugomba gukora no gukanda subscribe. Please kanda subscribe urimo gukurikirana BigTown TV maze urebe byinshi byiza kandi bizajya bikugeraho buri munsi. Tony ngira ngo muramuzi. Tony yigeze kuba umulesbian ukomeye cyane muri iki gihugu cyo mu Rwanda. Yabaye umulesbian ukomeye cyane. Abalesbian ngira ngo mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ni abantu baryamana bahuje ibitsina cyangwa kubitsina. Bahuje ibitsina ngo kubitsina. Yeah, something like that. Yeah, so Tony yabaye umulesbian ukomeye cyane, ariko nyuma yangaho yaje guterwa inda n'umuhungu umwe ukina amafilime, umuhungu umwe mu artist. Amaze kwimutera inda bahuriye mu mafilime nk'uko bisanzwe. Tony nawe ni umukinnyi wa filime by the way, amutera inda, kandi tuzi ko gutera inda umulesbian sinzi ko process ko nibimeze. Inyuma y'ahangaho Tony amaze kubyara umwana hajemo saga nyinshi cyane. Uyu munsi ko turi kumwe na Tony, papa w'umwana ngo arashaka kumutwara umwana, ashaka kumwambura umwana, ariko igikomeye cyane ubu ngubu bafite ubuzima bumukomereye bya hatari. Inzu abayemo bagiye kumusohora kuko umugabo babyaranye amwizeza ibitangaza ko agiye kumufasha n'ibiki byose, nta kintu na kimwe arimo gukora. So Tony ni single mother, yibana n'umwana we mu buzima bukomeye. Inzu abayemo uyu munsi yamamagaye mu gitondo, numvaga urusaku rwinshi cyane, shaka kumwirukana mu nzu yabaye abamo n'ibindi byinshi cyane. So Tony twaba turi kumwe kuri camera za BigTown TV kugira ngo abashe kudusobanurira neza, tumenye what is going on, niki kiri kumubaho muri iyi minsi, ubuzima bwe bumeze gute n'umwana we n'ibindi byinshi cyane. Reka tubanze tumuhe ikaze. Tony, welcome to the show. Yeah, thank you. Amakuru Ni meza. Yes. Ndakubona urasa neza ariko urababaye. Yeah, nyine ni ku ruhu niko nabyita. Okay. Yeah, ahandi bimeze gute? Ahandi nyine ni gahoro gahoro. Ubu muri aka kanya no muri iyi minsi ndi kwita kuri James nyine. James ndi kumwitaho. James ninde? Ni umuhungu wanjye, ni umwana wanjye.
ego bamwita Mugisha Jabiru James. Mhm. Ndi kumwitaho, urumva kumwonsa cyane bihagije, kumumenyera amata n'ibindi n'ibindi, ako nyine ntabwo biba byoroshye. Urumva niba ndi kumenya ibyo ngibyo by'amata y'umwana, nkamenya iby'inzu, nkamenya nanjye kwiyitaho, ariko nyine iyo nta n'akazi igihe biba bigoye. Hari igihe n'umwana akubwira ngo arashaka ji sha neza neza, ukabura na senkisa ku ruhande pe, wagenda ukamuguriramo iyo ji. Ariko nyine ndi kugerageza nk'umubyeyi nyine ngahatana kugira ngo ndebe ko umwana nyine atancisha mu ijisho. Uri abantu bafite abana barabizi, uzi umwana kukwaka ikintu ukakibura, cyangwa nyine hari amasaha agera umwana abyutse hari ibyo aba akeneye ariko akabibura, nyine ntabwo biba byoroshye. Nibyo bintu ndimo muri iyi minsi nyine. Na se nyine urumva ari kunzanaho induru ngo umwana baramushaka, ariko ntabwo bishoboka. Bagiti ntabwo bishoboka. Umwana wawe ubundi niwe buzima bwawe, ntabwo ushobora kumwikuraho. Ese umuntu arabona yuko uri mu bibazo biragucanze, ntashaka no kukwitaho wa babiri, arashaka kwita kuri umwe, noneho ngo mumuhe, ntabwo byashoboka. Ibyo tuza kubigarukaho mu kanya gatoya. Reka dusubire inyuma, duse nkaho turimo gusubira inyuma gatoya, tumenye kubijyanye n'ubu lesbian. Ubushize warabivuze, uratubwira byinshi ukuntu wabyinjiyemo, ukuntu wabivuyemo, ariko hari abantu nakoze ubushakashatsi mbaza abantu bamwe na bamwe bavuga ngo kuba uri lesbian kugira ngo bivemo ngo ntago bikunda, ntago bishoboka. Ese uracyakora ubu lesbian? Wapi, ntabwo nanabisubiramo. Ntabwo nshobora kubisubiramo kuko nagize amahirwe mpura n'umutipe anyereka urukundo ariko ari kumbeshya, ariko ngewe nabigiriyemo amahirwe ko byatumye mva mw'ibyo biyobyabwenge, nshatse nabyita ibiyobyabwenge, nkava mw'ubwo buyobe. Yaramfashije cyane nubwo tutakomezanyije, ariko ndamushima nyine, yaramfashije. Niyo mpamvu ntabwo nshobora kubisubiramo, reka kuko biriya bintu nataye igihe kinini. Nataye igihe kuko ntabwo ndakeka yabaga narigeze kubijyamo, ntabwo mba meze gutya, cyangwa se hari n'igihe ubuzima bwanjye buba bwarahindutse, nyine hari byinshi natakaje ndanicuza. Ku bantu mwakoranye ubu lesbian muri icyo gihe ukibirimo, umaze kubivamo batangiye kukubwira gute, batangiye kugufata gute Tony? Urumva nyine ahubwo bahita banakuraho na nimero, n'igihe bahita bakuboroka. Kuko urumva niba umuntu yaguhamagaraga ngo akujyune, urumva akakubura, akumva wajyanye n'umugabo, byanga byakunda aravuga ati si no mu baby ari gukina nanjye, se no mu baby ubundi gute yahindutse, gute yanyanga. Ari n'igihe agira ngo wagiye mu bandi ba baby, akavuga ati shawe ngo rwose menya yagiye, abandi bagiye kumurongora, buriya niho yagiye. Ariko nyine njye nagomezaga nyine kurwana, nkavuga ati ntago twabonana muri ibyo byose, ntago bishoboka. Nyine urumva kuko nari mfite umutipe uri kumbwira uburyo ankunda, noneho uburyo yampaga keya, byanga byakunda ntago nari kwibuka ba bakobwa, kuko umukobwa nubwo aguha keya ariko ntago yigaragaza no mu bantu. Umukobwa ntago abyerekana kenshi, niyo abyerekanye ni gakeya, nyine n'ubibonye akagira ngo ni uko muri aba bakobwa, ntago nyine ababibi bakunda kubyerekana cyane. Ubwo rero nyine nkabahunga, telefoni rimwe namuhamagara nshaka nko kumusuza bisanzwe, ugasanga yaramborotse. Abandi ntago bakinyitaho, nk'abo twabanaga nko mu nzu, urumva inzu yari nini, buri wese aba afite icyumba cyiwe, ku buryo umuntu mumarana n'iminsi 4 nta n'umwe urabona undi. Urumva arataha agenda mu cyumba cye, nawe wahitiye mu cyumba cyawe, nyine ntimugire ahantu muhurira kuko ibyabahuzaga byararangiye, nyine akabona ko wowe uri kumukweba. None urumva namajije nakubwira ati nabonye sheri, bumva ni ibintu noneho bikaze. Hari ugukundana kw'aba lesbians, ukaba ufite abapartner bawe cyangwa abo bakobwa bagenzi bawe mugeze gukundana 2, 3, 4. Hari no gukundana bikarenga urwego ugatangira kuba nk'indaya y'abakobwa bagenzi bawe, umwe uyu munsi w'inguyu, ejo w'inguyu, ejo w'inguyu. Wowe nihe level wari wagezemo mu
njye nari mfite icyana cyanjye bagiti nubwo uri kumbaza ibintu ntabwo nkunda kubisubiramo njye rwose mba numva nyine ntabisubiramo kuko ibintu waretse nta n'impamvu yo kubivuga mu kanwa kawe gusa njye nari mfite umwana wanjye nari mfite umubebe wanjye abantu binkorera fresh ku buryo ntabwo nari gushobora kumuca inyuma nyine ntabwo byari kunshobokera nyine nari nararebye neza mpitamo nyine kari akana gatoya k'inzobe gateye nyine narahisemo pe ku buryo ntashobora kuvuga umwe nyine ubona n'umubebe ukamukunda uri umusore urumva nanjye narahisemo navuga ati ntabwo nshobora kugira uwundi mubebe nashyiramo intoki nyine nta wundi ababikora barabizi uko babigenza so harya wowe wari umeze nk'umuhungu cyangwa w'umukobwa njye nari umuhungu njye nari umuhungu bagiti yabona ubwe nabashyiragamo intoki njye nari umuhungu kuri icyo kibuno cyawe ufite wari umuhungu cyangwa niba wari nari umukobwa umuhungu njyewe gusa nyine wumva yarabinkoreraga byatari ibaze nyine nawe uba ufite umuntu mukundana utashobora kumuca inyuma mwasohotse mwamuri hehe utashobora kumuca inyuma kuko muhura n'ababibi benshi kandi babikora ariko nyine ukirengagiza wowe kuba ufite uwawe kuryohereza byatari kumbe nuko nko biba bimeze so process yo kubivamo nuko waje guhura n'umuhungu ariko mu minsi ya mbere wumvaga ko ari kukubeshya nyine ego mana kugira mwemerere tunasangire byatwaye igihe byatwaye nk'ibyumweru nka bingaye nyine njye nagira ngo nukumbeshya bakunda abatipe nyine bari gukina nkavuga wenda arabizi yuko nagira n'abana wabona ariyo mpamvu ari kubikwepa nyine agomeza nyizirikaho yanga nyine ndamwihorera nkajya mukwepa ariko kuko twari duje n'akazi kamwe urumva turahahurira buri cyumweru hafi mo gatatu n'ubundi kumukwepa nyine bikanga so mumaze guhuza uhita ubona ko nibeshyaga ngo umuhungu noneho ikibi cyawo bagukorera ibintu n'undi wese atigeze agukorera buriya nyine umugabo nicyo cyitwa kuba umugabo urahirwa nyine abantu bafite abagabo buriya barahirwa murahirwa pe iyo mufite abagabo mukarara mu cyumba mana akabyuka agasuza umwana ukamusoma umufite mana igishima imana ndabwira ababyeyi nyine ndabwira abakobwa ndabwira abantu babafite mu ngo kabisa ewana nyine aba ari ibintu by'agaciro n'imana ihumugisha nyine ni ibintu birenze kuko agukorera ibintu mu buzima bwawe nyine turabizi yuko turavuga ngo ngende umukristo ndi umupasiteri ndi umurokore ndi umwisilamu nyine ingeri zose ndi umuki nyine mfite imyizerere yanjye ndi umwana muto nujuje imyaka ndi umusore byanga byakunda bose ndi umugore ndi umugabo bose bahore ku kintu kimwe ni gutya hariya hantu mani haba harenze hariya hantu kabisa ni hatari hariya hantu bagiti haba hari uko uri kose hariya hantu hararenze so jama mwakundanye mu gihe kingana gute cyangwa umunsi wamubwiye ngo uratwite nubwo byatangiye guhinduka nyine urumva twakundanye igihe kinini urumva twagombye ndamwangira ariko birangira mbonye nyine imbaraga buriya abagabo bafite imbaraga bazana ku bagore nyine kuko bararemanywe icyo kintu nyine naje kureba ndavuga kuko abantu baba bararemanywe kandi afite uburyo akumvishamo noneho mu rukundo noneho amagambo akuga noneho keyaguha mani bikaba birarenze byatari aho rero niho uvuga ati sha ndemeye pe ntabwo nta n'igihe utabivuga nawe ugashiduka ibintu byikoze ugashiduka ibintu byabaye nanjye nuko byagenze ushiduka byabaye n'igihe turavuga ati urumva nari nkuze ko umukobwa buryo yagejeje mu myaka 25 n'ingahe aba yakuze rero nta muntu uri kugutereta naki urumva agenda natakaje igihe inyuma none abandi bantu twari tuziranye ababebe bafite abana baragiye muri ibyo biyobyabwenge ariko bafite abana niko njye nabyita ariko ikipe arankoveka byatari ndavuga cyakoze nyine bafite imbaraga reka nkubaze iki kibazo mu gihe ujyamo cyangwa utangira ubu lesbian hari abo bajya bivuga ngo njyewe ni muri kavukire yanjye navutse ufite imisemburo myinshi y'igikobwa cyangwa myinshi y'igihungu niyo mpamvu hari abandi bavuga ngo ni imico baba bizemo cyangwa bisanzemo uko nguko kuri wowe byari bimeze gute njye rero navuga ko nyine byamvukiyemo niko nabyita kuko kuriya ngo ku ishuri cyangwa ngo muri quartier cyangwa
ahehe nyine uri mu rugo ngo kwa kundi muri ya myaka uri mutoya nyine ngo uhure ngo n'abana abo ngo bagutereta oya ako gakungu ntago nakagiraga ntago nta nubwo nashobora kuba nyine ndi kumwe n'umutipe ntago byanshobokeraga ahubwo nuvuga nakagombye kuba ndi kumwe n'umubebi turi gukina ahubwo nkumva ngiye namubwira amagambo meza ngo be nyine imitoma nyine ukumva ari byo bintu ngewe nibereyemo ibintu by'abahungu wapi ibintu by'abahungu wapi noneho ngira umwaku reka tuwite umwaku njya mu mujyi wa Kigali mpuye n'ababebi urumva bo babirimo ewana bivuruguta mu ibyo byaha urumva ubwo tayari nyine babanshishikarije noneho sasa kwerura uwo ndiwe nuko nyine byatangiye noneho so nimba wakuze muri uwo murongo umaze gukura umaze guhura n'umuhungu uhita wumva ko hari ibanga narinzi utangiye gukundana n'umuhungu uhita uvuga ngo wabivuyemo nimba ari ibintu wavukiyemo ntabwo bikigukurura muri iyi minsi ukumva ngo ukareba agakobwa ukumva ngo ega burya nubwo uba wakuriye mu kintu ariko byanga byakunda byose ni mu mutwe naje gusanga burya bipfira mu mutwe iwana mu mutwe niho uvuga ati ngiye ngomba kugenda mu iyi nzira mu mutwe niho ngomba gukora iki nyine mu mutwe hose niho bibera urumva nahise mfata umwanzuro noneho nagiye mu yindi tape nabaye umubyeyi ntago umva mana we hari byinshi nahise ndeka bagiti byinshi cyane byinshi nabaga ndimo byinshi nakoraga nyine ntago sinzi ukuntu nyine ni ibintu byikora urumva niba Imana iguhaye umwana igomba nyirizina kuguhindura kugira ngo ubashe kwita ku uwo mwana kandi ugendere mu ngeso nziza kugira uwo mwana abashe kwigiraho niyo mpamvu ntago no mu mutwe ntibishoboka n'ibyo ngibyo nigiraga ngo niyambarishijwe ngo nk'abahungu ngo sinzi imvugo wapi ntago nyine bikimba banumva muri njyewe ngomba kwitwara nk'umumama nkumva nyine ndi umukobwa nkumva nakambara nk'umukobwa nakambara akajipo kagufiya nkumva nyine ngomba gukora ibintu nk'iby'abakobwa sasa umugabo amaze kugusogongeza ubuzima bwiza amaze akaguta ubigenza gute si wakumbuye bwa buzima bwiza yagusogongeje biragoye gusa icyiza kuko yashize nk'umwaka mutabona umwaka urashize hagati ngaho bigenda gute icyiza James buriya umwana wanjye afite ukuntu nyine amuza ku buryo niyo ushobora kumbwira ati toni dukorane ikiganiro urumva nari nzi ko ndi bujye muri salo ugasanga ngiyeyo hafi saa 8 ibi ati bivuga iki nyine mba namuhugiyeho cyane mba muriho cyane ntago nyine mbona umwanya wo kujya mu bindi reka ibyo nta nubwo nshobora no kubitekereza noneho iyo mbitekereje umva natekereza ati basi no bane n'indi nyine ntago nyine ibyo ntago nshobora kubijyamo mana ntago nyine nshobora kuko ndavuga ati noneho uyu mugabo si ameze nk'uriya nyine si utwahera he ambwira ngo turyamane ese ubu ngubu azankundira umwana uri bagiti ngiye mvuga n'Imana nizampa n'umugabo mani izaba umuntu nkundira umwana kuko umwana wanjye nyine nibwo buzima bwanjye umuntu nkundira umwana ubishoboye uzi yuko nyine icyo ari cyo cyose yabura yabasha kukimuha bagiti wa muntu namwakira muri ngewe ariko kumbwira ngo umuntu ngo aramubaye ngo uri telefone ngo toni ngo nkwishyure mani ngo ngwino ngo turyame bagiti na telefone sinshobora no kwitaba nyine nagukati nanagutuka nyine ntago bishoboka ibaze icyo gihe cyose nawe nari mu mutwe mfitemo ibintu byinshi ihangane toni nyine mfite ibintu byinshi urumva kwita ku mwana uramwoza uragira turamushakira ibyo kurya ngo inzu ngo ibiki urumva mbana na murumuna wanjye urumva ni ukurera abana babiri nyine nta kintu gishobora kunjyana mu bintu bidafite umumaro nyine ihangane ubuzima buracyakomeza toni sibyo burakomeza burari ikintu Imana yampangiye njyewe ubwanjye ntazi kuko nyine ariko sinzi bagiti babigeze kure noneho iyo bigeze hano ngo kubura amafaranga
yo kwishyura inzu mana we. Okay, uyu munsi naguhamagaye kare twavuganye mu gitondo uri muri saga z'inzu ngo bagiye kukwirukana byo bimeze gute Tony? Yego sha nabuze uzi kubura amafaranga noneho ibihumbi 35. Inzu yishyura 35. Umva ntabwo najya mu nzu ya menshi. Urumva nk'umuntu ukagenda ukamukinira filime yarangiza ntaguhe n'ubuceri ari n'umuntu umeze neza ahubwo ati nzayagwa bikarangira atanayaguhaye. Ntabwo biba byoroshye ariko nyine ugomeza ugasenga. ubu rero nyiri inzu mani yampaye iminsi 15. Baguhaye iminsi 15? ubu nyine noneho byanyobeye. Ihangane mama, ihangane. ubu nyine ndi kwibaza noneho n'umwana wanjye noneho na murumuna wanjye nyine bagitisha byanyobeye noneho shamani abantu bagira abagabo bajya babafata neza pe. basi niba ufite umugabo uramubwira ati shire wanyohereje amafaranga yishyura inzu ariko nta n'umukunzi naje uraho uri wenyine uri umugore cyane biba bigoye. ubu nyine nizo risike ndimo nibyo bibazo ndimo ibaza iyo minsi 15. Sasa nyiri inzu murimo amafaranga ngahe? Ego man urumva nagomeje mubwira nzayamuha ageze mu mezi 4. niyo mpamvu yarakaye. Mu gitondo yakubwiraga gute? Numvaga ngo yaragiye kunsora ibaze n'ibintu by'umwana ibintu byanjye byose mana navuze nyine nasenze ndavuga tubiteka wamfashije koko wangira impuhwe nibanze none umwe n'umwana wawe ubu turi kwibaza ngo turabahe. ubundi kwibaza nyine subo man ngo urisha ibintu nyine gusa ndakora igishoboka. Oya ntabwo nuko ntanabigurisha. Imana iraza gukora igitangaza. Ishobora no gukorera mu bantu. Reka tubikore gutya ishobora no gukora kuko birababaje cyane. Ishobora no gukorera mu bantu. Tanga nimero zawe za telefone Tony. Umuntu biri bumukore ku mutima araza kugukemurira ibibazo. Nimero za telefone zitanga. 078 7 8 60 gatatu 4 078 7 8 60 4 turanazishyira hariya hasi. Umuntu uwo ari we wese uri bukorwe ku mutima n'ibi birimo kumubaho Tony aka kanya birababaje n'ukuri. Tony ihangane mama, Imana iraza kugusubiza, don't worry, ihangane sibyo? N'ikintu bikinambabaza ni umuntu wanenda afite abandi bantu ifite undi mugore. Umugore yaje kumushaka nyuma yawe cyangwa yaramufite? Oya mbere kwa kumbeshya. Bafitanye n'abana? Bafitanye n'abana 2. Mba numva nyine mu mutima mba numva ikintu nizera kugeza aka kanya Imana ishobora kuba ifite imipango yayo, kuko nimba yaragerageje agukura mu maybe Imana ntabwo yashaka kuguma mu butinganyi. Ni Imana yamukoresheje mpamvu mbyize. Yes, ariko ikibabaza nuko yaciyeho akubyazamo umwana maze ahita yikomereza. Nicyo kintu gitangaje. Ariko kugira ngo uve mu lesbian byonyine cyo kuba ari Imana, ntabwo wamenya inzira z'ubuzima, ntabwo wamenya ibintu by'Imana pe, ntabwo wamenya ukuntu bikora. Nuko nyine bihagaze, nuko ubuzima bwanjye bumeze ubu. Nyine iyo minsi 15 siza amaherezo, gusa nabishyize mu maboko y'Imana. Buriya ndi mu cyumba ndarira, kuko nyine nari inshuti y'abakobwa agira n'umuntu naririra nabo nagiraga banciyeho, nta n'umwe ukinyumva. Nyine iyo ubaye umubyeyi babandi bose b'abakobwa bahita bose bagenda, nta muntu waririra sibyo kujya mu cyumba nyine ukabwira Imana ukarira.
kuko nta nubwo waririra mu maso y'umwana karakuze iyo nababaye nyine karabibona akaza kakanyegera naho ntabwo nkereka yuko ari ikintu cyabaye noneho nk'uwo sister afite imyaka 16 we azi ubwenge nyine ngomba gukoresha ibishoboka byose ntibabure ibyo kurya ashobora kuba ari ibigeragezo Imana ishobora kugerageza ugese uyu muntu afite umutima wo guhagarara ahantu hamwe ariko uzi kuburara ufite abana nyine hari igihe umuntu wabivuga kumva ntago bibaho ihangane ariko nyine bibaho pole sana Tony noneho hari akandi kantu wambwiye yuko umugabo arashaka kukwambura umwana yego nyine urumva byanga byakunda iyo wabuze aho ufatira n'aho ubariza nyine hari ukuntu wicara ukareba mu manimero ya telefone ibibazo byakubaye byinshi ukabona uwo wakakana kibiri ubwo nyine nkamuhamagara ankwatisha nawe ngo nta kuntu ameze nuko ahita ambwira ntabwo afashe umwana se basi wowe ushobora kwihagararaho ariko akavuga ngo basi yagure amata y'umwana ibyo mu bwati pampa urabona umwana kuryama n'amakaka ni ibintu bya danje si ubwo nta kuntu basi wansunikiraho n'amake bakankatira we niba ubona bitari kuva mu nzanira umwana ese wamujyanira umwana ufite aryo umwana afite imyaka ingahe ubu ngubu afite umwaka umwe umugabo warera umwana ufite umwaka ngayibaze nyine ngamuha uwo mugore kandi arabizi ndonsa urumva kumwikora ntabwo byashoboka ko igituza gihita kibyimba amashiruka nyine mbese niyongeye n'ahantu amasaha akaba menshi ataronka nyine ni ikibazo ababyeyi ibyo barabizi amashereka aranakurya noneho bibaza akavuga ati niba uri kumbwira ibyo byose wabuze n'ibiryo by'umwana mumpereze ngahibaza umuntu ukubwira ibyo bintu umuhereza umwana aho kumubwira ati reka nkohereze amafaranga umugure n'ako gafi mugurire amata pampa ariko wapi ngo nimumuhereze ubwo nuko bimeze ese wowe wabihisemo gute uzamuha umwana cyangwa umwana uzamugumana ntabwo bishoboka aho najya kuba hose uko ikintu ubwo ngende no gupanga no gushaka inzu ya make yaba ari mu kobo yaba ari muri he mpaka n'umwana wanjye gutya ntabwo nshobora kumwikuraho so iyi minsi 15 nirangira bizagenda gute kuri iyo nzu ubwo nyine iyi minsi njye namaje kuvuga ati nibirangira nyine sinzi nyine niba nzajya kuba gusa n'ibintu byose nanabigurisha kugira nyine mbona ahantu nakodesha ariko urumva ni ugukodesha ahantu nyine hamake nyine hamake bishoboka ku buryo nyine ewana uko haba hameze kose yaba ari agashabureti yaba ari akazu katanafite nyine ako bagisha kugusohora ihangane biraza gucamo ntugire ikibazo Imana ifite inzira nyinshi nuko rero nuko bimeze uko ubuzima bwanjye buhagaze gusa Uwiteka arabuzi nyine kurusha n'abandi bose hagati ngaho Tony tuzi ko uri umukinnyi wa filime zose ntabwo zizana agafaranga basoboneye ku gafaranga ko kwirinda ayegabura bagti iyo utarabona umuntu umwe ugufata kavuga ati reka ngiye ngukoreshe reka tujye dukinana nyine uhora ujyayo ngo ubashe kubona n'ayo mafaranga naho iyo ari ibiraka nibyo navugaga shari n'umuntu ufite amafaranga yanamborotse man nashaka byumve ninde Vidi Frank oya ntago namuvuga nicyo kintu nyine mani namugiye kumukorera ambwanga aranyohereza ndamuhamagara arangije ramburo kandi n'umuntu wa danje ariko nyine nta kundi project za filime mwakinaga kwa Vidi Frank zo zimeze gute zo zarahagaze Vidi yabivuyemo yagiye muri politiki yagiye mu bintu bya politiki n'ahandi ko shanga twakinaga yandi mafilime nayo yabivuyemo nyine nuko ubu nyine nta hantu nyine nukwicarana impano gutyo nyine ibyo babandi bamwe baba bari hasi nyine bagwamagara bagakubita icyo kingahe nuko ariko nyine nuko nyine cyetse ubonye nk'umuntu nyine nyirizina wazamutse akaguvuga ati reka ujya aha ngaha ariho uguma hamwe ariko ntaho nyine ni gutyo meze uracyafite gahunda zo gukomeza gukina filime yego kabisa nizo gahunda nta kindi umuntu ufite ibiraka bya filime cyangwa contract ya filime aguhamagare yamuhamagara pe ko
iyo nkoze iyo nkinnye buri wese ambwira ko mfite impano akambwira ko ewana mba mbyumva neza kenshi iyo ukina filime nihe scene uba ukunda cyane gukina scene yose bampa yose yose yaba ari umugore w'indushyi afite nk'umugabo w'umusinzi yaba ari ukuba indaya mbese role zose yaba ari ukuba umugore w'umubosikazi nyine role zose banshyizemo njyamo zose wazijyamo so abafite ako kazi baguhamagare mukore casting ubakorera amafilime please reka bikorwe gutyo n'umuntu ufite ubufasha bwo ari we bwose yafasha Tony yamufashe bana araremerewe mu by'ukuri uyu mugabo muraherukana ryari kubonana vis-a-vis ntabwo duherukana ngambwira ngo ari mu biryogo ngambwira ngo ninze ngo se ngo ngurago turahurira se ngo muri hoteli nyine ambwiye ibintu mani umva ari ibintu bica umuntu intege ntabwo wakumva ambwira ati ikintu kizima wapi ntabwo duherukana nyine bwa nyuma mwahuriye hehe n'iryari ubwo duheruka guhura nibwo James yari afite amezi agera muri 6 nabwo yaje mu rugo kwita umwana izina yego nicyo gihe ubwo nabwo yanyinjiriye nyine gutyo nyine kuko yabonye ngo abantu bose baje mu rugo nicyo gihe duherukana ubu ngubu umwana afite umwaka ntabwo urumva hafi amezi arashize ntabwo murabonana Yataye ariko ni ukwihangana ubuzima ni uko bugenda hari ibigo bikurikirana izi gahunda z'ubufasha bw'umwana hari ukuntu wigeze utekereza uvuge ngo reka njye kureba ubuyobozi bushoboka kugira ngo bumfashe basi mbone support child support y'umwana abona iki gikoma abona izo pampers reba arimo no gukora ejo bundi azaba ashaka kujya ku ishuri wigeze ushakisha cyangwa umuntu akaguha advice ntabwo nigeze mbitekereza ntabwo nigeze nshakisha wagerageje n'izo nzira ntabwo nigeze ngerageza ariko ubu ngubu wazigerageza nazigerageza kuko burya nyine ago yabaga umuntu aba ari wenyine urumva biba bitandukanye ariko kuba muri abantu batatu babiri nyine ni ibindi babirenze ariko uko ariko kose mu buzima iyo waciye mu bintu nk'ibyo ngibyo ukaba ubabaye hari ikintu kijya kigushimisha mu gihe ufite umubabaro mwinshi n'iki Tony ajya akora kugira ngo yishime mu buzima bwa buri munsi usibye kubabaye iby'inzu iby'umwana ubuzima bwa buri munsi n'ibiki byose n'iki kijya kigushimisha mu buzima bwawe iyo ntashye nyine mugisha akaza akanyambira ibintu byose bafite numva bivuye mu mutwe pe nicyo kintu kinshimisha nyine iyo kanyambiriye ndavuga Mana ashimwe wampaye umwana pe nyine kuba yanyambira buryo nyine anyambira akamfata hano nicyo kintu kinezeza cyane nice cyane umwana atari hafi cyangwa yasinziriye ukaba ufite umubabaro wawe ariko ushaka kwishima uri wenyine bugenza gute iyo ndi yenyine niyumvira umuziki ni akahe karirimbo ukunda muri iyi minsi ni indirimbo ya Christopher hashtag iyo yumvishe wumva wishimye niyo ndi kubicuranga numva ari sawa ninde inshuti yawe magara best friend wawe cyane umumama yitwa Mama Berize we murabonana turabonana aransura nyine ni inshuti yanjye burya umuntu wabasha nyine ni inshuti yanjye ujya umubwira ibibazo byawe ibibazo byanjye babizi ni izihe nama kugira none wowe wamubwira ibibazo byawe nyine ikintu akunda kunshishikariza ati ni ugushaka akazi niwe muti nicyo kintu nyine akunda kuvuga ati Tony wowe shaka akazi ibindi byose bizakemuka kandi ugomeze no gukunda umwana wawe Tony arasenga yego uheruka ryari kujya mu rusengero ntabwo nkunda kujya mu rusengero ahubwo nkunda gusengera mu rugo kubera iki utajya mu rusengero sinzi aho nabyariye kubera umwana n'iki mbona nyine kujya ari ibintu sinzi
ese Tony yifuza undi mugabo bakundana cyangwa umusore bakundana kugira ngo amumare irungu n'ubuzima bukomeze? yasha ndamushaka pe, yaba ari umusaza nyine, umuntu ufite gahunda, umuntu uzi urukundo icyo ari cyo, uzi kwita ku muryango, uwo ari we wese, yaba ari umusore yaba ari umusaza, nyine pfa kuba ari igitsina gabo. Ntabwo ngiye nita ngo ni ameze ute, ukuri ndamushaka pe. ubu ngubu ubonye umusheri ni wakwishima? ukuri pe, uko naje gusanga abantu iyo ari babiri burya barafashanya. ese ubonye umusheri n'iki wamukorera kugira ngo atazongera kugukorera amakosa nk'uyu nguyu amakosa yagukorera? Ikintu ahubwo ngomba kumenya ko uwo musheri nawe mbonye ni ukumenya ko adafite uwundi muryango, ni ukumenya ko ari wenyine. Ibyo byonyine, naho izindi nshingano nk'umumama nk'umubyeyi ziba zikeneye ku mugabo, byo ndabizi ko ndi tayari. muri iki gihe cyose nyuma y'umugabo kugukatira umaze no kubyara, hagati aha ngaha hari abagabo baheruka kugutereta? umva wapi, noneho iyo bazi ko ufite umwana ngo baba bazi ko ukeneye amafaranga, urumva ni ukuguhamagara bakubwira ibintu nyine byo kukuyobya gusa, bakujyana mu mico mibi, ibintu nk'ibyo, ngwino turyamane, ngwino nyine ni abantu baba baguca intege gusa, ni abo ngabo. isengesho rya Tony buri munsi ni irihe? Akenshi nkunda kubwira gusengera Jabiru ati Mana nziza, mfashe umwana wanjye agira urukundo, nanjye ubwanjye nkunde, umurinde muri iri joro, amen. Amen. Iyo umuntu yavuze amen ngo bibe uko nguko. So nihe message waba ufitiye umugabo mwabyaranye akaba arimo kugukorera ibi byose, bashaka umwana ariko ntabwo atanga support, n'ibindi byinshi byo mwaciyemo, akakubeshya, mugakundana, akaguta byinshi? So nihe message waba mufite ubu ngubu ushaka kumubwira kuri camera za BigTown TV? Icyo nabubwira, kuba yarananiwe ngewe mfite umwana umwe, basi nagerageze yite no kuri abo ngabo afite babiri, yite kuri uwo mugore uko abishoboye kose, ibyo yankoreye basi ntazabikorere n'uwo nguwo. Ikindi namubwira, ibyo yankoreye byose naramubabariye, kuko impamvu namubabariye nyine ni uko yankuye muri ibyo biyobyabwenge, ndanamushima, yanampaye umwana mwiza, gusa nagerageze nyine yite kuri aho, ubwo ngewe ubwo nyine byaranze kunyitaho nta kibazo. Niki wabwira nyir'inzu ushaka kukwirukana mu nzu, amaze kuguhereza iminsi 15, nirangira azagusora mu nzu ye? Nyir'inzu icyo namubwira, niba ndi bumuhe ibintu byose mfite mu nzu kugira ngo imbemo, nyine nyir'inzu ntagomye kunyihanganira, nicyo kintu namubwira. Ndi gushakisha amafaranga uko nshoboye. Ihangane biraza kugenda neza. Message yawe cyangwa isomo wakuye mu buzima ushaka gusangiza abakobwa bakiri batoya, n'abandi bose barimo gukurikirana BigTown TV bakabona Tony aka kanya avuye mu lesbian, yabyaye umwana, umugabo babyaranye yamutaye, n'ibindi byinshi cyane. So nihe message waba ufitiye aba bana b'abakobwa bakiri batoya ubu ngubu bakaba barimo cyangwa bafite amahirwe yo kubona BigTown TV aka kanya turi kumwe na Tony, ashaka kubabwira n'icyo ushaka kubavugisha, n'icyo ushaka kubabwira? Njye cyo nabwira abakobwa, yaba arabujije imyaka yo gufata urukundo, yaba ari abakiri bato, yaba ari abantu bakuru bashaka kujya mu rukundo, reka nimubanze mushishoze, sibyo? Ubanza umenye uwo mukobwa cyangwa uwo muhungu ese agukunda bingana gute. Urumva ndi kuvuga abasore n'abakobwa, ubanza umenye koko, umenye uperereze neza, umenye uno muntu arankunda, ese afite undi muryango, nyine ubanze ushishoze neza koko kagukunda. Kandi ikindi nusanga ko kagukunda, nyaboneka muzajye mwita ku miryango yanyu, mwite ku bo mwabyaye, mwababyeyi mwe, mwabakobwa mwe, mwabagabo, mwabasore mwe, gerageza wite ku mwana wawe, kandi unatunganye inzira yo kujya kubyara. Ese uri tayari yo kujya kubyara? Ese urumva uri tayari yo kuzatunganya umuntu ukamuhereza icyo ashoboye cyose, ukamwitaho mu buzima bwose?
icyo kintu nabwira abakobwa, gerageza, kuko hari igihe umugabo azagutererana, ese uzaba ushoboye neza wowe ubwawe kumwirerera? Nyine banza urebe ibyo byose. Namwe mwa bagabo mwe basi mwambariye mukita ku bantu muvuga mwakunze. Niba umuntu uvuga ngo uramukunda, waramukunze, umujyanye muri iyi, muhise mukora umuntu, gute utamuha agaciro basi uwo muntu mukamufatanya kumurera? Nicyo kintu nababwira. urakoze cyane Tony. Ku muntu uwo ari we wese urimo gukurikirana BigTown TV akaba afite icyo ari cyo cyose yafasha umumama wacu turi kumwe hano, reba inzira yaciyemo, reba kuva mu lesbian akabyara, amaze kubyara, none umugabo wamukuye muri izo nzira zose, akaba batari ikivugana kimwe, batumvikana, kandi akaba ashaka gutwara umwana amusige wenyine. Nabufasha atanga Tony arimo guhangayika, kandi yarazi ko ibibazo bigiye gukemuka. Tony ntabwo ari umwana uvukira i Kigali, hano ntabwo ari mu rugo, avukira Rusizi, Nyamasheke. Yes, so nta yindi support afite hano mu mujyi, so igikenewe ni ukumuhereza support iyo ari yo yose ufite, nimba ari akazi, nimba ari ibiki, nimba ari ubufasha, iyo nzu bataza no kumukuramo kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza. Umugabo we nawe wabyaranye na Tony, basi gerageza ufashe cyangwa urere umwana. Nimba ufite undi muryango nabyo ntacyo bitwaye, ariko umwana wawe wabyaye ntuzamusige gutyo, byaba atari ibintu byiza. Ni isomo ku bantu benshi murimo gukurikirana BigTown TV, abakuze, bakiri batoya, mwese ngira ngo mwabyumvishe, mwabonye Tony kuva tugitangira interview kugeza aka kanya amarira ni menshi cyane mu maso kubera ububabare bwinshi. So iyi ngiyi BigTown TV, nje nitwa Bakti, nkaba ndi kumwe na sister Nina behind the camera, turi kumwe na Tony. Arakoze cyane Tony, urakoze cyane mama, kandi ihangane, sibyo? Yes, ihangane cyane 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 cyane, ubuzima buracyakomeza. Cyangombwa nuko you're still alive. Izera ko byose birashoboka kandi bizagenda neza. I do believe it. So asante sana. Icyo mugomba gukora ni ugukanda subscribe, mugakurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, comment zanyu ziremewe hariya hasi, maze tukaba turi kumwe all day, all night, every time, every minute, and even right now. I go by the name Bakti. One more time, let me tell you, ciao ciao, stay cool, stay safe, bye bye.